Ewana, ihangane rwose urebe iyi sambu ukuntu ari nziza. Ikora ku mazi, ni sambu nini cyane. Ikorerwamo ubuhinzi kugeza aka kanya, harimo water pump, harimo irrigation nyine ibintu bimeze neza. Urabona ko nkanga kabisa Ewana, naho bakusanyiriza amazi bifashisha mu buhinzi hano, aturutse pira mu kiyaga. Rero nawe ushaka gukora ubuhinzi, cyangwa se ushaka gukora ubworozi, cyangwa se ushaka gukora hoteli, ubu ni ubutaka bwiza kabisa bwo gushyiramo hoteli buri ku mazi menshi ku kiyaga, ahantu heza haryoshye hameze neza fresh. Niba uri tayari kabisa wihute, ukeneye hegitari imwe, ukeneye hegitari ebyiri, ukeneye hegitari eshatu, ukeneye n'ubutaka butoya butageze kuri hegitari, nyamuna ngwino tuguhereze ubutaka utangire utegure aho uzashyira agahoteli kawe mu minsi iri imbere, hakora ku mazi haryoshye. Urabona ko rwose ni sambu nini cyane, ifite umurambararo mwiza, iragenda ikagera hariya ku mazi. Ni sambu nini cyane, rero turaguha bitewe n'ubushobozi ufite. Nushaka hegitari imwe turayiguha, nushaka ebyiri turaziguha, nushaka eshatu, nushaka enye, wowe biraterwa n'ubushobozi ufite. Ngwino tuguha ubutaka bwa makeya ahantu heza ku kiyaga cy'amazi magari. Ahangaha ni mu Bugesera rwose, ku kiyaga cya Cyohoha, ahantu heza urabona ko ari fresh. Ahangaha ni mu Bugesera ku kiyaga cya Cyohoha. So ni ubutaka bwiza bukora ku mazi bukazamuka bukagera ruguru mu mpinga, ni ubutaka bunini cyane, wowe turaguha bitewe n'ubushobozi ufite. Ushaka hatoya ha miliyoni icumi, ushaka miliyoni mirongo itatu, ushaka miliyoni mirongo ine, ushaka ha miliyoni ijana, ushaka miliyoni magana abiri, turaguha bitewe n'ubushobozi bwawe uko bungana. Nyamuna banguka tuguhereze ubutaka bukora ku mazi, ahantu uzubaka hoteli ibintu bikagenda neza, kuko buno butaka urabona ko ushobora no kuhubaka hoteli rwose, hakora ku mazi, ushobora kuhashyira hoteli mukajya mumanuka mukajya hariya guswiminga, ibintu bikagenda neza ndetse cyane. Ahangaha mu minsi iri imbere ntabwo uraba uhabona, kuko abadiaspora bari kuhagura cyane, abantu bafite agafaranga bari gutegura aho bazashyira mu hoteli barimo barahagura cyane. Nyamuna ihute nawe aya mahirwe atagucika, ubundi tukwihere imari ya make kandi nziza. Urabona ko rwose ni ubutaka bwiza, burimo robine, muriho murazireba, burimo irigasiyo rwose, murabona ko amazi aza rwose, ibintu bikagenda neza. Nureba neza urabona ko afite view nziza, afite ikirere cyiza, urareba rwose ukabona hararyoshye, habereye amaso. Reba neza witegereze urebe ukuntu ari heza, hanyuma nawe uzane amafaranga yawe tutangire tugure ubutaka bwiza, wazagurisha cyangwa se wazubakamo hoteli cyangwa se ibindi bikorwa by'ubukerarugendo, ubundi ukiyungukira amafaranga menshi cyane. Urabona ko ni ubutaka bwiza kandi buryoshye, bukora ku mazi menshi. Tegereza urebe neza kabisa. Ewe data we, mbega ubutaka bwiza, ubutaka ni bwiza kabisa. Izi ni irigasiyo, ni amarobine ari mu butaka cyangwa se ari mu isambu rwagati, ibintu bimeze neza ndetse cyane. Urabona ko ahantu hagaragara neza, kuhashyira hoteli yaba ari umunyenga, cyangwa se kuhashyira ibindi bikorwa by'ubukerarugendo urabona ko yaba ari umunyenga kabisa. Ni heza cyane kandi ni hanini, kandi nabwiye ngo ntabwo hahenze rwose, yarahendutse bitewe n'amafaranga ufite. Uraza tuguhereze ubutaka bungana n'amafaranga ufite, guhera kuri miliyoni icumi, makumyabiri, mirongo itatu, mirongo ine, kugera kuri miliyoni magana atatu na mirongo itanu. Turaguha ubutaka rwose, ahangaha ibintu bigende neza. Urabona uburyo ari sawa, urimo urabibona neza, uri kwitegereza. Turimo turagenda dusatira ku mazi, ukurikire neza iyo videwo. Hanyuma tubibutse ko niba ari ubwa mbere usuye iyi channel yacu ya Jacobo Company Limited, wibuke gukanda kuri subscribe, ukande kukazogera rwose, ibintu bikomeze kugenda neza. Hanyuma kandi kuri Facebook ndetse na Instagram na TikTok, wibuke gukanda kuri follow,
kugira ngo ibintu bikomeze kuba waneza, ukomeze kureba imari tugenda dushyiraho 5 kwa 5 kuri YouTube channel. Iyo wamaze gukanda kuri subscribe, ibintu rwose birushaho kukubera byiza, kuko imari yose dushyizeho uhita uyibona mu ba mbere, ubundi ukaza ukiteza imbere ukihahira kuri TikTok no kuri Instagram n'ahandi. Iyo wamaze gukanda kuri follow cyangwa se kuri kariya kamenyetso ko guteranya k'umutuku, rwose ibintu biba byabaye, tuba twamaze kuba inshuti, hanyuma ukazajya ukomeza kwirebera imari zose za Jacob Company Limited igenda ishyiraho. Turabakunda cyane.